twongeye turatomboye bana b'Imana kuba tugira umuntu Nyagasani akaba duhamagaye ku neza ye, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure, Imana iradukunda, ije kudukiza kuri iki cyumweru cya kabiri cy'igisibo, tariki ya mbere Werurwe 2026. Ngaya masomo ajye kuduhuza n'Imana. Isomo rya mbere ni iryo mu gitabo cy'Intangiriro, umutwe wa 12 umurongo wa 1 kugeza ku wa 4. Aburahamu yaratuye muri Kalideya. Uhoraho aramubwira ati, wimuke uve mu gihugu cyawe, mu muryango wawe, mu nzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Nzakugira umuryango munini, nzaguha umugisha. Izina ryawe nzarigira ikirangirire, uzaba umunyamugisha. Abazakuvuga neza nzabaha umugisha. Uzagutuka nzamuvuma. Imiryango yose y'isi izaguherwamo umugisha. Nuko Aburahamu aragenda, agenza uko Uhoraho yamubwiye, na Loti barajyana. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 33. Uhoraho neza yawe iraduhoreho, nk'uko amizero yacu agushingiyeho. Koko ijambo ry'Uhoraho ni intagorama, n'ibikorwa byose bikaba indahinyuka. Akunda ubutungane n'ubutabera, isi yuzuye ineza y'Uhoraho. Uhoraho niwe uragira abamwubaha, akita ku biringira impuhwe ze, kugira ngo abakize urupfu, anababesheho mu gihe cy'inzara. Twebwe rero twizigiye Uhoraho, niwe buvunyi bwacu n'ingabo idukingira. Uhoraho ineza yawe iraduhoreho, nk'uko amizero yacu agushingiyeho. Uhoraho ineza yawe iraduhoreho, nk'uko amizero yacu agushingiyeho. Isomo rya kabiri ni iryo mu wa kabiri Pawulo Mutagatifu yandikiye Timote, umutwe wa 1 umurongo wa 8 kugeza ku wa 10. Mwana wanjye nkunda, ujye ufatanya nanjye kuruhira inkuru nziza, ushyigikiwe n'imbaraga z'Imana, iyo yadukije ikanaduhamagara kuba intungane, itabitewe n'ibikorwa byacu, ahubwo bitewe n'umugambi wayo bwite, kimwe n'ineza yayo, ya yindi twaherewe muri Kristo Yezu mbere y'ibihe byose, none ubu ngubu ikaba yarerekaniwe mu kwigaragaza ko Umukiza wacu Yezu Kristo watsinze urupfu, maze agatangaza ubugingo no kutazapfa, abigirishije inkuru nziza. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu yanditswe na Matayo, umutwe wa 17 umurongo wa 1 kugeza ku wa 9. Muri icyo gihe Yezu ajyana na Petero na Yakobo na Yohani umuvandimwe we, ukwabo mu mpinga y'umusozi muremure. Nuko yihindura ukundi mu maso yabo, uruhanga rwe rubengerana nk'izuba, imyambaro ye yererana nk'urumuri. Ubwo Musa na Eliya babonekera baganira nawe. Petero niko guterura abwira Yezu ati, Nyagasani, kwibera hano ntako bisa. Niba ubishaka ngiye kuhaca ibiraro 3, kimwe cyawe, ikindi cya Musa, n'ikindi cya Eliya. Akivuga ibyo, igihu kibengerana kirabatwikira. Ijwi riturukamo rivuga riti, uyu mwana wanjye nkunda cyane unyizihira. Nimumwumve. Abigishwa babyumvise bitura hasi bubitse amaso, bafite ubwoba bwinshi. Nuko Yezu arabegera abakoraho, arababwira ati, nimubaduke mwitinya. Bubuye amaso ntibagira undi babona, kereka Yezu wenyine. Bamanuka umusozi, Yezu arabihanangiriza ati, nimugire uwo mubwire ibyo mumaze kubona, kugeza ubwo umwana w'umuntu azaba amaze kuzuka mu bapfuye. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Ibukiro rya 4 mu mibukiro y'urumuri, Yezu yihindura ukundi, dusaba inema kumurangamira no kumwumvira. Bayoboke b'Imana, nimugire amahoro. Aha tugeze ni kuri buri munsi. Fungura buri munsi, ufungure buri munsi, ufungure abandi buri munsi. Ijambo ry'Imana buri munsi, ineza y'Imana buri munsi. Buri munsi uhinduke uko Nyagasani ashaka, atari wowe uko ushaka. Yezu ari gutambuka ahangaha, arifuza kuguhindura uko ashaka. Natwe tujyane no kuri uyu musozi, maze natwe tugire neza uko ashaka. Icyumweru cya mbere cy'igisibo cyatubwiraga uburyo bwo gutsinda ibishuko. Uyu munsi iki cyumweru cya kabiri kiratwerekeza ku musozi, kujya gusenga, kwitegura ku musozi, kugira ngo tuzarushaho gukorana Nyagasani urugendo rw'umusaraba, inzira y'umusaraba yaraduteguye kandi yaraduteguje. Amasomo y'iki cyumweru rero araza kugaruka ku ishinga bita gutegura ndetse no guteguza. Wongere urebe ibyo utegura ndetse n'ibyo uteganya. Ese harimo ukuboko kw'Imana? Utegura neza birangira ugeze ku musozo mwiza. Iyo utegura neza, iyo wateganyije neza, birangira ugeze heza, birangira wibikiye icyiza.
gutegura neza ni ukwibikira neza. Iyi nshinga tujya gutondagura mu mpitagihe, indagihe ndetse n'inzagihe yitwa gutegura, ni inshinga y'igifaransa yitwa prepare, ikava ku yindi kilatini yitwa parare. Dutangazwa n'ikintu gikomeye ngiye kubahishura muri aka kanya, ni ukubibutsa ariko nabyo ko Bikira Mariya mu bisingizo bye, mu mazina ye, nari ngiye kuvuga amazina akomeye cyane, yitwa mu kilatini paradeyi. Paradeyi bishatse kuvuga préparé par Dieu, wateguwe n'Imana. Burya Imana mu mugambi wayo wo gucungura abantu ishobora kunyura inzira nyinshi cyane, bya bindi by'uko n'Imana ishobora kwandika ibigororotse ku mirongo igoranye, ikanyura ahantu hakomeye cyane mpaka izagera heza, uko gutegura. Ariko Imana rero iteguje kuva kera na kare. Paradeyi, wateguwe n'Imana Bikira Mariya. Nabyo umuhanga yavugaga ati Imana ntiyisondeka. Bishatse kuvuga uburyo Imana itegura, igategura, igateganya. Twebwe abantu nanjye kuvuga tukiri mu mandazi, nyamara Imana yarateguye, twebwe tukagera ducya tukagwamo dutazi ko Imana herekera itegura. Paradeyi, dufate urugero kwa Bikira Mariya rwa paradeyi, wateguwe n'Imana, bityo nawe uze kwibuka ko utajya utegura. Nanjye ndikubyibutsa, twese tubyibutse ko hari igihe twidumbukiza tutigeze dutegura. Nshobora kuba ndi padiri nyidumbukiza mu misa ntigeze nyitegura, bishobora kuba ngiye gusenga ariko ntarigeze mbitegura. Gutegura ibyo tugiye gukora bizatugeza heza, tuzaronka imigisha y'Imana, ni ukwibikira neza. Uwateguwe n'Imana. Ese nawe ibyo ukora byose biba biteguwe n'Imana? Gutegurwa n'Imana. Mbere yo gukomeza tuzirikana kuri ano masomo ndetse no gutondagura ino nshinga neza, gutegura ndetse no gutegurwa icyarimwe, dore ko intore itegurwa, reka tubanze tuzirikane iyi nkuru. Hagati aho ndagusaba gufata agatambaro kawe maze ukurikirane iyi nkuru ubushishozi. Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, très loin, ngo kera habayeho umukire, bya bindi bavuga ngo izina niyo muntu, wakitwa Richard. Uwo Richard akaba afite uruganda rukomeye cyane, uruganda rwatunganya ibiribwa, abantu bakabaho neza, abantu bakishima. Ibi byatumye abaturage bo muri iki gice batagira inzara, babaho neza, bishima, imibereho igenda neza, kubera uyu mukungu Richard wari ubatuyemo afite uruganda rukomeye cyane. Uruganda rwarungukaga cyane bikomeye, nuko abaturage bo muri aka gace bagakunda Richard cyane kubera ineza ye ndetse no kubera iterambere yabagejejeho, barishima cyane. Igihe cyaje kugira bya bindi by'uko nyine ntagahora gahanze, Richard aza kurwara ndetse araremba, ajya kwa muganga kugira ngo musuzume, ajya kwivuza. Ageze kwa muganga agira tombora, amahirwe, ahura n'umuganga wavuraga dogiteri ariko birenzeho anafite n'impano y'ubushishozi, prophète clairvoyant, prévoyant, sage, inararibonye. Nuko wa muganga baramubwira ati Richard rero nyuma yo kugusuzuma ngiye gukubwiza ukuri kose ko udasigaje igihe kirekire ku isi, ndetse bishobora ko namubwiye igihe asigaje ku isi bitewe n'iyo ndwara yararwaye. Rero reka nkubwire ntaguciye ku ruhande, nkubwize ukuri kose. Richard rero wakoze ibintu byinshi cyane, witaye ku bantu, ukora ibikorwa by'indashyikirwa byinshi cyane, uruganda rusigasira, uharanira inyungu z'uruganda ndetse n'abo wari ushinzwe. Ibikorwa warakoze byinshi cyane ndetse birivugira, impeccable. Ariko reka nkubwire ikintu kimwe usize udakoze. Mu bintu byose wabikoze neza, ariko waje gukoramo agakosa kamwe gusa. Ntiwigeze utegura uzagusimbura mu kuyobora ruriya ruganda. Rero igihe tugezemo muri ino minsi, nuko ugomba kuzasigana ruriya ruganda, nuko azaba yarize amashuri akomeye cyane kugeza kuri dogiteri, ari dogiteri. None se Richard, hari umwana wawe wigishije kugeza ageze kuri dogiteri, byibuze ngo abe uzasigana urwo ruganda, asigara rwitaho, bityo rukomeze rukora imirimo yayo nkuko wari usanzwe urukoresha. Nuko Richard n'akababaro kenshi, usibye umusonga w'uburwayi yari afite, hiyongereho n'ako kantu bamwibukije. Nuko Richard ati nyamara muganga, naragerageje uko nshoboye kose, abantu nagiye mbarihira ishuri, bamwe bagera kuri dogiteri nuko bagahita bigendera bakanyigumuraho, bakansuzugura, ntibongeye kugaruka kumfasha. Ubwo nanjye mfata icyemezo cy'uko nabo nzajya nigisha batazajya barenza nivo yanjye.
aho ndi ntihagire undenza, kuko aramutse andengeje yatangira kunsuzugura ndetse no kumpinga, bikaza kurangira nyine rwa ruganda ntagishoboye kuruyobora, ahubwo ari kumvugiramo no kumvuguruza bitabuze. Nuko muganga nyuma yo kumva ibyo Richard yakoze ndetse naho atageze n'impamvu yabimuteye, maze muganga aramubwira ati, Richard rero kanongere kubwire, urabe witeguye ubwo utazaba ukiriho ko abana bawe hazaduka abanyamahanga akaba ari bo bayobora urwo ruganda, kandi babona kuruyobora bazaruyoboza igitugu, nta mpuhwe bazaba bagufitiye, nta n'impuhwe bazaba bafitiye abana bawe. Bazaba bameze nk'ibihubuzi, abambuzi, abanebwe, bagaragare ko bagukunda, bakunda n'uruganda rwawe, ariko bazakura bishyira kuko ari bo nyine bazaba bafite iyo diplome bazaba bashaka. Rero urabe witeguye abanyamahanga b'abanyagitugu, uburyo bagiye gufata uruganda rwawe bakarukoresha ibyo bashaka, bazarukandagira baruzinange, bongera baruzinange, barubyiniremo, baburagize abana bawe, bazarusubiza inyuma baruhombye, bongere baruhombye. Cyakora inama nakugira wasiga ubwiye abana bawe, nuko buri wese igihe nikigera cyabyo, buri wese azirwaneho, buri wese azamenye ubwenge, buri wese azamenye uko yitwara muri ibyo bibazo no muri amagorwa bazasigarana mu gihe uzaba utakiriho, kuko utigeze utegura uzagusigarira, ntiwigeze utegura uzagusimbura. Ubwo ushobora kumbaza niba Richard yaraje kwitaba Imana, ntabyo nshaka kukubwira. Nuze no kumbaza niba yaraje gukira, nuze no kumbaza ibya rwa ruganda uko byaje kugenda nuko rumeze ubu ngubu. Ahubwo icyo nifuza gukubwira kandi utindaho, gutegura uzagusimbura, gutegura uzakomeza imirimo wakoraga, kuko utari kamara ku isi. Hari abo wasanze bapfuye, hari abandi uzasiga ku isi, hari n'abo bazagusiga ku isi. Kuri iyi si nta kamaro uriho, ni ngombwa gutegura buri gihe, kuko umugambi w'Imana ari ugutegura abantu, tubategurira ingoma y'ijuru. Abitwa ba Richard tubanje kubasuhuza, mukomere cyane. N'abandi twese twakize tugakiranuka ndetse tugatunga tugatunganirwa, mukomere cyane, mukomere cyane. Ibi dufite ku isi, ubukungu dufite, ubwenge dufite, burabara ubwo kudutegurira ingoma y'ijuru, tunyure muri ubwo bubabare bukomeye tugana hehe? Tugana mu ijuru. Bayoboke b'Imana, Yezu Kristo akuzwe. Ikibazo nyamukuru cy'amasomo y'uno munsi gishingiye kuri iyo nshinga nyine, gutegura. Aho abantu benshi batajya bategura cyangwa bemere gutegurwa. Amasomo niyo mwayakurikiye arimo ingero 5 z'abantu bateguwe n'Imana. Tujye gukomeza tugenda dusubiramo, maze nawe uze gufata icyemezo n'ingamba uko utegurwa ndetse nawe utegura. Ubategura ute? Ubaha uwuhe mutwaro? Ubaha uwuhe bumenyi kugira ngo bazasigare bakomeza uwo murimo mwiza naho rusanzwe ukora? Icyo aba bantu 5 bahuriyeho bose nuko banyuze mu bihe bikomeye cyane, mu magorwa, baravunitse, birangira kubera kumvira kwabo bizabageza ku mugisha. Nguko gutegura biravuna, yaba bamwe bakabivunikiramo, ariko iyo wemeye kubyakira, kwa kumvira kwa Bikira Mariya ndetse paradeyi bikugeza ku mugisha, ukagera heza. Kumvise mu isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'Intangiriro uburyo Aburahamu, ikirangirire, umubyeyi w'ikirangirire, yateguwe kugeza igihe abaye umukurambere w'abemera. Ubwo Imana yamusabye kwimuka muri Uri y'Abakalideya, igihugu cye, akajya mu gihugu Imana izamwereka, igihugu cya Kanahani. Ati, nzakugira umuryango munini, nzaguha umugisha. Amen, amen, amen. Nuko Aburahamu arimuka, akomeza urugendo kugeza igihe Nyagasani azamuturiza aho ashaka. Nguwo wateguwe. Reba urwo rugendo Aburahamu yakoze n'imvune nyinshi, n'uburyo yaje kugera aho Nyagasani yamuteguriye. None natwe tumufatiraho urugero rw'umukurambere w'abemera. Bityo nawe niwumvira ukumvira icyo Nyagasani akubwira, uzagira umugisha. Urugero rwa kabiri twumvise rwateguwe ni Timote. Pawulo mutagatifu mu ngendo nyinshi yagiye akora, nyuma maze nanjye kuvuga kugarukira Imana, yagiye ashyiraho abayobozi benshi, abayobozi ba Kiliziya, abepiskopi. Niho tuzumva yarasize Tito ndetse na Timote, abepiskopi, kugira ngo bakomeze gucunga Kiliziya, banayicungure. Turumva rero uyu munsi yibutsa Timote inshingano ze, ati ujye ufatanya nanjye kuruhira inkuru nziza,
ushyigikiwe n'imbaraga z'Imana. Amen, amen, amen. Ako kantu kuruha Pawulo ari mu buroko ndihomye kongera kubwira babandi yashinze kiliziya ko bari kumwe kandi ko bagomba kuvunika. Nguko gutegura umuntu akenshi tugira ngo turi kumutegurira ubuyobozi, ariko tukaza kubagira ko umuyobozi avunika akavunwa bikaza kurangira abonye ingororano wa mugisha nyine twavuze. Nguko ko Pawulo ategura abo bose agira ngo bazagirire akamaro kiliziya. Gutegurirwa amagorwa, ibyago, agahinda, inzara, ubukene, byose bazabinyuramo berekeza ineza y'Imana, berekeza Kristo. Gutegurwa. Abandi twumvise bateguwe n'abandi batatu bateguwe na Yezu mu ivanjiri kwanditswe na Matayo twazirikanye. Ivanjiri dukunze kwita Yezu yihindura ukundi mu mpinga y'umusozi muremure akajyana na Petero, Yakobo ndetse na Yohani mu mpinga y'umusozi muremure. Ako kantu mu mpinga y'umusozi muremure biratwibutsa ko bari bagiye gusenga. Iyo umuntu ajya gusenga ahinduka uko Imana ishaka, atari uko we ashaka. Petero, Yakobo na Yohani bajyanye na Yezu bagiye gusenga. Yezu agiye kubereka ibiri imbere. Yezu yiteguraga ububabare, urupfu ndetse n'izuka. Ayo mabere akomeye cyane, akumva hari abo bazajyana babandi b'umwihariko, abandi yagize umwihariko we. Kugira dutekereze kuri iyi neza Nyagasani, uko Yezu yagiye ategura ibintu. Yezu mu gutegura yagiye akora ibintu bikomeye cyane. Tekereza ukuntu Yezu yari afite imbaga nyamwinshi y'abantu yaje gucungura, abantu bari ku isi. Hanyuma dutekereze uburyo muri abo bari ku isi hari abajya bamukurikira. Aho naho kabiri, muri abo bajya bamukurikira yagize ati atoramo abigishwa 72. Muri abo bigishwa 72 nabo aza gutoramo ku nshuro ya 4 intumwa 12. Muri izo ntumwa 12 ku nshuro ya 5 aza gutoramo nanone intumwa 3 bagendaga bajyana z'umwihariko ngo twabyumvise. Nanone muri izo ntumwa 3 harimo umwihariko cyane wo bita Yohani, inkoramutima ye. Urumva uburyo Yezu agenda ategura bitewe naho ashaka gukuganisha. Gutegurwa. Petero nk'urugero rundi dukurikijeho rwa 3, Petero arateguwe. Petero umukuru wa kiliziya, papa wa mbere. Petero yategura ibintu bikomeye. Petero ko azabambwa, akabambwa acuritse ntawe nka shebuja. Yezu yagendaga amutegura buhoro buhoro. Nuko Yezu ajya kumwumvisha gato cyane uburyo bizamera. Ngurwo urugendo bakoranye na Yezu. Petero ko azaba umukuru wa kiliziya, ko azahagarara kiliziya, ko azahagarara Kristo, yari yarateguwe. Tuzi n'uburyo yihakanye Kristo, tuzi n'ibyago byose yagiye anyuramo, tuzi n'uburyo yatotejwe mu itotezwa ry'abakristo ku ngoma y'umwami Neroni, n'uburyo yaje kubambwa ku musaraba. Umukuru wa kiliziya tuzi Yakobo nawe uburyo yateguwe na Kristo, uburyo ariyo ntumwa ya mbere yahowe Kristo, uko no gutegurwa. Tuzi na Yohani nawe uburyo ariyo ntumwa ya nyuma yapfuye, uburyo yahunze agahungira ku kirwa cya Patimosi kubera itotezwa ry'abakristo. Ariko icyo tumuzirikanaho ni uburyo yateguriye kuzajyana na Bikira Mariya. Mwana dore nyoko, muvyeyi dore umwana wawe, akajyana na Bikira Mariya. Ngubu ubukungu kiliziya iduhereza, nanone ikabanza ikadutegura. Yohani wateguriwe kuzabana na Bikira Mariya, kuzajyana umubyeyi Bikira Mariya, akabana nawe, agakomeza kumwitaho. Umubyeyi wa kiliziya, murumva ubwo bukungu izi ntumwa zifite ko zateguwe. Na niyo mpamvu abantu Imana ihitamo gutegura, abantu Yezu Kristo ahitamo gutegura, nabo bahura n'ibyago byinshi cyane, nkuko nawe n'ibyago byinshi cyane bitotezo. Abo bose murumva ibibazo bagiye bahura nabyo. Nguko umuntu utegurwa yemera akavunika, yemera akababara, akababazwa, agatotezwa, kugeza igihe azagera ku ntego Nyagasani yamuteguriye kuzageraho. Ngiye imbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho. Yamvuga umuhanga igira iti l'Église prépare ses enfants, ses fils et ses filles. Kiliziya itegura abana bayo buhoro buhoro. Na niyo mpamvu nyine nawe umuyobozi wongera urebe niba ujya utegura abana bawe. Mutegetsi, muyobozi, utegura ute abazagusimbura? Utegura ute abo uzasigira bwa bukungu?
ubukungu bujya mu ijuru, ubukungu bwerekeza abantu ingoma y'ijuru. Reka dusoreze ku bintu bitatu biza kongera kugukebura, urebe uburyo ujya utegura cyangwa ujya utegurwa, niba ubyemera ukavunika, ukemera ukumvira, utegereje ijwi ry'Imana, ugushaka kw'Imana. Yezu yihindura ukundi, dusaba inema yo kumurangamira no kumwumvira. Icya mbere twazirikana ni icyitwa apprentissage, kwiga. Umuhanga niwe uvuze ati ukurusha umutwe burya bakurusha n'ubwenge. Umubyeyi ufite ubukungu bwinshi ni uwigishije abana be, ni uwarihiye abana benshi ishuri, ni uwafashije abana kwiga. Umubyeyi rero ufite ubukungu, akagira inka, akagira imirima, akagira imodoka, akatunga ibintu byinshi bya mirenge, barishara abandi bose, ariko atarigeze ategura umwana ngo mwigishe, ngo amuhe ubumenyi, umubyeyi azamenye ko ari gukora mu gihombo. Guhomba bitabuze, guhombana bitabuze. Umubyeyi ako kantu urakumvise, kukurusha umutwe burya abakurusha n'ubwenge. Ababyeyi bakuye abana mu ishuri, ababyeyi bagize ubunebwe mu kurihira abana ishuri, ababyeyi badashyira abana mu ishuri, burya umukire ni wa wundi wariye akimara mpaka abana be bagize bate, bagiye mu ishuri bamenye ubwenge. Abadogiteri, abigisha, abo bahanga. Mubyeyi, ongera urebe niba nawe abana bawe hari icyo bateguriye, hari icyo bateganyirije. Icya kabiri twazirikana gishingiye kuri iyo nshinga nyine yo gutegura, ni inshinga y'igifaransa yitwa préparer, ikunze gukoreshwa cyane ku bamama, ababyeyi, kuko nyine umubyeyi ategura. Aho cyane wa mubyeyi avunika mu buryo bubiri: préparer le repas et préparer ses enfants. Gutegura igikoni, ibiryo, ndetse no gutegura abantu b'abana ashinzwe. Muzacunge mu gikoni haba hari imyotsi, haba hari imvune, kwaguhata ibirayi, kwaguhata ibijumba, kwaguteka, ubwabyo biravuna. Ariko umubyeyi iyo ari kugaburira abana, iyo ari kurya, arishima cyane nyine kuko yavunitse, none ageze ku musaruro, abana barishimye, bari guhaga. Uburyo bwo gutegura, uburyo bw'igikoni, uburyo umubyeyi afata igihe agategura ifunguro. Icya kabiri umubyeyi ategura ni ugutegura abantu, gutegura abana. Kwa kundi gutegura, kumukorera isuku, ukamwambika, ukamwitaho, ukamuherekeza ku ishuri, ukamuha ubwenge. Uko gutegura, ugategura abo ushinzwe, umugabo, ugategura abana, ugategura abakozi n'abandi bose ushinzwe. Uwo ni umubyeyi. Naho umubyeyi ntugacike intege no gutegura, kuko Yezu yafashe igihe kirekire azamukana na Petero, Yakobo na Yohani, agiye kubategura. Kwari ukugira ngo abafashe, bityo bazihanganire ibigeragezo, amakuba, amagorwa bagiye guhura nayo mu nzira y'umusaraba. Naho umubyeyi ntugategura abana ubabwira ko ari byiza gusa imbere, utanabereka ko agomba kuvunikira. Ibyo byiza bibateganyirijwe imbere. Gutegura abana, bityo nawe ntukajye utegura abana ngo shisha mwana, utetesha abana gusa, ahubwo kubatoza gukora cyane ndetse no kuvunika. Nguwo umubyeyi. Icya gatatu tujye gusorezaho, c'est la promesse. Yamvuga igifaransa igira iti la promesse est une dette. Imana ifite ibyo dusezeranye, natwe ariko dufite ibyo dusezeranye Imana. Rero umuntu uzi ko azakorera Imana agira n'uburyo nyine yitegura ndetse no kwiteganyiriza. Igitabo cya mwene Siraki, umutwe wa 2 umurongo wa 1 kugeza ku wa 6. Mwana wanjye, tegura umutima wawe kuzihanganira ibigeragezo. Uko rero gutegura ubuzima bwawe, ufite intego, ufite aho uzagera, nibyo Nyagasani ashaka gukwibutsa uno munsi, ko twatangiye igisibo, ko inzira y'umusaraba ikomeye. Harimo abazahemuka, hari abandi batazabyihanganira bakamwihakana, abandi bakamugambanira, abandi bakamutuka, abandi bakamuciraho, abandi bakamubamba ku musaraba. Wasanga nawe uri mu murabo. Nyagasani arifuza gukubutsa ko mufitanye isezerano, ko azakugira umuntu ukomeye, kuzaba umuntu ukomeye. Rero ugomba gutangira ubyitoza, dore ko ntabwo ushobora gukomera utarakomeretse. Iyo mpamvu nawe niba uzi ko ufitanye isezerano n'Imana, akawa mugani wa muganga agira inama Rishari ati buri wese yimenye, buri wese yijyamo yisuzumye,
buri wese acunge izamu rye, buri wese atangire gukora yikoresheje nk'aho ari gukorera Imana, buri wese yicunge, buri wese yimenye. Abatoteza kiliziya ni benshi, abagambanira Yezu ni benshi. Nawe rero ntuzabe muri abo, ntuzabe muri abo bashaka gusenya kiliziya, akaba mwana utema ishami kandi aryicayeho. Iki cyumweru rero Yezu nawe yaje kugutegura, akujyana kuzamukane ku musozi wa Taboro, uwo mwanya w'umwiherero ugiye kujyana Nyagasani no munsi, nawe uze kureba icyo uzaba cyo mu minsi iri imbere. Hanyuma numara gukibona utangire, uzabe ejo utangira kumuba none. Niyo mpamvu nawe umenye ko nka Bikira Mariya Paradeyi wateguwe n'Imana, nawe Nyagasani agufitiye umugambi kukugira neza, kuzakorera kiliziya, kuzakorera Imana. Ni ngombwa kubyitwararika, ugafata icyemezo cyuko niba witeguye gukorera Imana, kuvunika cyane, kutari shefu ahubwo kuri umugaragu, kutari umuyobozi ahubwo ko ugomba kuba n'umucakara. Yewe ukorera Nyagasani ni ukuvunika cyane, ariko wizeye ingororano, wizeye umugisha w'Imana mu bwami bw'ijuru. Mugire icyumweru cyiza kandi mukomeze mugire igisibo cyiza n'imyiteguro myiza ya Pasika. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Kandi Yesu Mukozi Silas wa Diyosezi ya Cyangugu.